Rusororo twumve umukandida Paul Kagame wagize amanota 99 n'ibice 15% kwijana. Reka tumukurikire. Hanyuma hano turi kumwe n'abahagarariye imitwe ya politiki dufatanije na RPF hano mu Rwanda. Musanzwe muzi tubabagezaho buri munsi, ari amazina yabo, ari iyo mitwe ya politiki dukorana nayo. Nagira ngo mubankara amashyi tubashimire. Buriya muri ariya majwi huzuyemo IRPF n'ayabo dufatanije abamvuga. Ngira ngo nshimire umuryango wanjye, turi kumwe hano, tuba turi kumwe igihe cyose. Tugendana hamwe namwe hose mu gihugu aho twagiye twiyamamariza. Buriya nabo bambera akabando. By'umwihariko rero ndagira ngo mbashimire mwese abari hano, nubwo ndetse abari hano ni bake n'abashoboye kuza, ariko ndahera kuri mwe. Mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose, ndetse ikibanze mwabaye hafi cyane mu guca urubanza urunguru twabwirwaga. Hanyuma nyuze muri mwe nanone ndashimira abanyagihugu bose. Ariko n'ubu abadukurikira ndabibibwiriye bumve ko mbashimiye cyane cyane. Hari abahanzi rero twagendanye, hari urubyiruko, sinabona uko mbisobanura. Ndabashimiye cyane cyane cyane. Mbishyize mu buryo bw'ubuzima bw'abantu, bw'umuntu nanjye bundeba. Iki gikorwa cy'amatora cyo kwiyamamaza twabanje, cyo gutora, noneho nibyo bitugaragarije imaze gusohoka. Bivuze mu buzima bw'umuntu ikintu gikomeye, bivuze icyizere. Mbashimira. Icyizere ntabwo cyoroshye. Ubundi nta kintu uha umuntu muri ako kanya ngo ahere ko kugarura icyizere. Icyizere ni ikintu cyubakwa mu gihe. Niba mujya mwitegereza kandi kubera icyo cyizere imyaka yose tumaranye,
n'ibikorwa byinshi ndetse rimwe na rimwe kenshi bigorana. Hari wawe wambona ariko nsa n'uwashobewe. Ntabwo njya nshoberwa na busa. No mu bigoranye bite tumaze kunyuramo cyangwa tuzanyuramo no mu gihe kizaza. Impamvu ni iyo ngiyo. Ni cya cyizere navugaga, mba nizeye ko nibufatanye namwe ikibazo icyo ari cyo cyose tukagikemura. Kandi namwe ukuntu mwitabira ubutumire mu bikomeye guhangana nabyo, icyizere muha umuntu nyine sinabona uko ngisobanura. Naho iriya mibare yerekanaga ni hejuru cyane, ntabwo ari imibare gusa. Niyo biza kuba ijana ku ijana, ntabwo ari imibare gusa. Iriya mibare irimo kiriya cyizere, nicyo cyangombwa. Rero ndumva ntari butinde cyane, nzabona undi mwanya n'ubundi wo kubashimira, ariko ntabwo nari kurara ntabashimiye kuri uyu munsi twakoze iki gikorwa. Ni ibintu bidasanzwe. Ibintu bidasanzwe niyo mpamvu abenshi batabyumva bakabinenga, ariko bigakomeza ahubwo bikiyongera. Ibi kandi ndabigarukaho ni ubudasa bwa FPR, ni ubudasa bw'Abanyarwanda. Ndabashimira rero nk'Abanyarwanda, ndabashimira nka FPR ituri imbere mu bitekerezo, mu bikorwa, mu ngiro ya politiki. Ndashimira urubyiruko mwebwe. Tuzajye dukora ibishoboka byose abantu bashobora, dukora ibintu
bibe bizima binoge bibe umuco wacu hanyuma duhanganye n'ibibazo niyo duhanganye n'ibibazo tumenye ngo nitwe bireba kandi twese hamwe ntabwo ureba umwe ngo uvuge ngo niwe wateye ikibazo cyangwa ni nibindeba turafatanya tugahangana n'ibibazo byo dushoboye gukemura tukabikemura ibidashobotse muri uwo mwanya tukabyubakira izindi mbaraga zishobora gutuma tubinyuramo ibi rero byo by'amatora unabara ko tubirangije bigiye inyuma yacu hasigaye umurimo ukomeye imbere kakazi biriya noneho tugera mu matora kugira ngo tubikore inyungu ku banyarwanda ziboneke sibyo reka rero murakoze cyane tuzongera dushaka undi munsi tuganire twishime ariko byose tubikora dutekereza akazi kari imbere tugomba gukora murakoze cyane byiza